Ko wakanze subscribe, ko kano kanya tugiye gufata umwanya twige. Fata agakaye n'agakaramu kugira ngo wige, wigane nanjye. Njye ndi Edi Creators Rwanda, aho njya mwiza ibiganiro byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Muri ino minsi rero ngiye kwereka ukuntu wakora amafoto y'isabukuru y'amavuko y'umwana wawe, ya papa wawe cyangwa n'iyawe ubwawe, yaba irimo abantu benshi cyangwa wowe uri umwe. Ndakwereka buri kantu kose ku kandi. Icyo udasobanukirwa unyandikire muri comment. Reka dutangire. Muri ino si y'ikoranabuhanga, nizere ko wakanze subscribe mbere na mbere kugira ngo dutangire video. Ni ikintu cya mbere bizagusaba ni ChatGPT. Hari ama AI menshi agiye atandukanye, gusa ngewe muri ino minsi ndi kwibanda kuri ChatGPT kuko ikora ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi mu buryo bwiza, itanaguhinduriye n'isura. Ndakwereka buri kantu kose. Uzafungura ChatGPT, niba nawe ufite urajya kuri Play Store cyangwa App Store uyishyire muri telefoni yawe. Narabiberetse. Niba utazi ukuntu washyira ChatGPT muri telefone yawe cyangwa uko wayifungura, unyandikire muri comment, nzagusubiza. Kugira ngo numara kugera hano ahantu uzaza, okay, sorry. Numara kujya muri ChatGPT uzaza kuri kano kantu kanditseho plus, nizere ko uri kukabona, guys. Wangiza uzagakandaho gutya, uzananditse photo, yes, uhakande. Nurangiza uze urebe mu mafoto yawe, ya mu mafoto ufite kuri telefoni, ya foto wifuza kuza gukoresha muri BD, iyo ariyo yose, pfa kuba igaragara mu isura nyine, face yawe igaragara nyine imeze neza, ku buryo iraza gutuma nyine iraza kuza isa neza. Yes, nizere ko unyumva. Numara kuyireba, wenda turebe muri ano mafoto dufite kuri telefoni yacu, ifoto igaragara neza aha wenda niyo twakoresha, wenda aka ngaka, yes, kagaragara nyine mu maso, sibyo? Yes, wenda uba wahisemo ifoto wifuza kuza gukoresha. Urabona ati wenda uzandika ati "Nkorera". Ubu ni uburyo bwa mbere, ndabereka uburyo bwinshi bugiye butandukanye. Ifoto ya birthday ya wenda tumwite wenda gutya Adisa. Wenda ushobora gufata nicaye, wenda y'imyaka, yes, 21. Ubu ni uburyo bwa mbere. Yes, nizere ko tutegereze turebe ifoto baraza kudukora. Ndabereka ubundi buryo bugiye butandukanye, uko washyiramo abandi bantu b'inshuti zawe, uko wahindura imyenda yawe, byose bikaza ari professional, ndetse n'isura yawe nta kintu cyahindutse. Reka tugereze akanya gato turebe ifoto bagiye kudukorera. Nizere ko wakanze subscribe. Niba utarayikanda hari byinshi uzacikwa kuri ino YouTube channel ya Rwanda Creator, aho tujya twizaho ibintu byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga. Tutegereze gato, ndagaruka mu kanya. Guys, ndizera ko ubireba. Reba ifoto badukoreye. Yes, ni agafoto keza rwose, bamwambitse neza. Urabona ko iyi ni ifoto ya birthday badukoreye. Noneho reba ukuntu imbere yari imeze, nigeze kuyibona, ndetse urarebe n'iyi ya kabiri. Yes, birthday Adisa. Iyo umuntu umaze kuyikora uraza ugakanda hano ukayisevinga. Nizere ko uyibonye kandi n'isura yacu ntabwo yahindutse. Ubu ni uburyo bwa mbere. Noneho ko turebe uburyo bwa kabiri. Ushobora kuba wenda ushaka gukora nka birthday, ukandika umwandikiraho amagambo meza ya nk'umwana wawe. Noneho ati wenda ushobora gufata indi foto, wenda reka dushyire indi foto nyine, wenda ushobora gukora ifoto y'umuryango. Uzaza uselectinge wenda iyi ngiyi nyine, ushyireho abantu benshi bagiye batandukanye ushaka kuza kuba bari muri ya birthday y'iwawe. Yes, wenda uyu, yes, wenda dushyireho nyine, uzaselectinga amafoto atandukanye, yes, bashaka kuza nyine abantu bawe b'inshuti zawe, ushyire wenda iyi. Yes, nyine uzashyiraho amafoto ushaka, nurangiza ukande select. Yes, nizere ko uri kubibona. Hano urabona ko dushyize amafoto atandukanye. Yes, nongeye kuvuga ati nkorera ifoto ya birthday nicaye ndi kumwe, nicaye abo bandi bampagaze. Amagaze imbere. Ni isabukuru yanjye. Y'imyaka 5. Yes, y'imyaka 5, wenda 4. Yes, nizere ko uri kubona amazina yanjye. Ni wenda dushyireho Nowela. Yes, urabibona gutya. Yes, mpita nyibwira ati wakoze isabukuru ni uwo hagati, wakoze Urabona ko birangiye. Urangiza ushyireho ati "Do not change my face." Wangiza wohereze gutya, utegereze gatoya kandi utegereze turebe ifoto bagiye kudukorera. Nizere ko wakanze subscribe. Niba hari icyo wungutse, ujye ubimbwira muri comment. Reka dutegereze nanone, ndaje mu kanya. Wow, ndizera ko ubona ya foto. Yes, wow, great. Rero guys, ndagushimiye. Ubona ko dukore ifoto neza. Ushatse wayibwira ukuntu ushaka rero, ushaka ukuntu iba ingana cyangwa ukuntu iba imeze neza, ugashyiramo abantu benshi bagiye batandukanye. Yari Edi Creators Rwanda. Nizere ko tuzabana muri video z'ubutaha. Niba ntacyo bigutwaye, kanda subscribe kugira ngo tujye tubana muri video nk'izi ngizi. Niyo mbetse ko wajya wikora amafoto meza cyane, kandi amafoto utiriwe ujya muri studio. Ukuntu kuvuga ngo uyibwira uburyo ushakamo ya foto, uko ushaka bara bameze, baba bicaye, cyangwa ukababwira ikanabahindurira imyenda bakaza basa neza uko ubyifuza. Ya, niko uyibwira. Icyiza mbashishikaye gukoresha ChatGPT ni uko yumva Ikinyarwanda 100%. Yari Edi Creators Rwanda, tujye tubonane ubutaha. Ciao ciao.